bera hakaze we n'abadayimoni twiringiye umucunguzi ko yamunesheje kwizera Kristo kwizera Kristo niko kudushoboza kunesha iby'isi kwizera Kristo kwizera Kristo niko kudushoboza kunesha iby'isi. Twahawe umuti ukomeye n'ijambo ry'Imana niyo yanesheje abe mu bihe bya mbere. Ingabo yitwa kwizera yarabakingiye natwe nidukingira twiringiye Yesu kwizera Kristo kwizera Kristo niko kudushoboza kunesha iby'isi kwizera Kristo kwizera Kristo niko kudushoboza kunesha iby'isi. Abanzi baragwiriye barwanya Uwiteka tuzabanesha twambaye intwaro ze zose ingofero yagakiza umweko w'ukuri inkweto z'amahoro ye biradukomeza kwizera Kristo kwizera Kristo niko kudushoboza kunesha iby'isi kwizera Kristo niko kudushoboza kunesha iby'isi. Unesha ibyaha zambikwa umwambaro wera Yesu aza avuga izina rye ku Mana mu ijuru dukanguke dutambuke turwane intambara tunesha abanzi twizeye izina rya Yesu kwizera Kristo kwizera Kristo niko kudushoboza kunesha iby'isi kwizera Kristo niko kudushoboza kunesha iby'isi. Unesha ibyaha zambikwa umwambaro wera Yesu aza avuga izina rye ku Mana mu ijuru dukanguke dutambuke turwane intambara tunesha abanzi twizeye izina rya Yesu kwizera Kristo niko kudushoboza kunesha iby'isi kwizera Kristo niko kudushoboza kunesha iby'isi kwizera Kristo